reka nkubwire ubwo uyu munsi mbaye nihanye kuko mvuze ko amashanse ari umuhanuzi yego yego ubwo nabanje kuvuga yuko umwuka wera afite mushidikanyaho ni impano zinshidikanyaho ariko nkwibutse ko kimwe muri ibyo byose nta kimwe namuhaye ngewe yamaye niyo yamuhaye nubwo itaduhaye kimwe yego ntabwo nza kwihana rero wito ni impamvu ki uyu munsi wa none uza kuvuga ko mama chance ari umuhanuzi kandi tubona abantu bagenda baturuka ku mpande zigiye zitandukanye kandi bakomeye harimo n'abamuzamuye nimba utarunabize nabyo reka mbikumenyeshe bakavuga bati mama chance si umuhanuzi ahubwo ni intumwa yaje gusenya ingo z'abantu bakanatanga n'urugero habonetse witwa Joel akavuga ngo njyewe yagerageze kunsenyera urugo none uyu munsi uraza ukavuga ko ari umuhanuzi reka nkubwire duca amazimwe reka duca amazimwe n'abadukurikiye babyumva ku Imana hari TV nibakomeza ikizavamo niki reka nkubwire ibi bintu n'indikome nibakomeza kubikora yego yego icizere cyaba bakurikirana tagira gute zawumu nuza samuvumo nzagira gute nzawumu ariko niwe usabye atari ngombwa munsi urubanza nawe zabibazwa si byiza rero nawe yacu urubanza ariko niba Imana iri mu ruhande rwe bizagaragara kuko nta jambo niri na rimwe Imana yavuze rizakwa hasi yego yeah. Hanyuma ukomeje n'ubundi kwijundika abantu bamufataho ijambo bakagerageza kumuvuga nge ntazi niba ari ukuri cyangwa ari ikinyoma ibintu byamunyangira abantu mwazanye ibintu byaba by'amagambo mugenda mugira by'utuntu n'utundi mufite utuntu rekana mwita utugobe cyangwa udupfundo baba barapfunditse ahantu yego yego nanihaniza abantu bajya kuri kamera nubwo nange nyiho nke kugenda mutwara ibintu uko bitagize gute uko bitari eske wowe nkubaze nta nenge ufite uyu munsi wakureba yaburike kunenga kuki mufata ikibi cy'umuntu cyangwa inenge y'umuntu uyu munsi wa none Imana izakubita abahanuzi ibavuga ng'Imana abatumye itabatumye izakubita inkweto mutwe nk'abedomu kandi kabi Yesu yavuze ngo abahanuzi bibuno bihano ibyo yishaki reka nkubwire attention kuza kuvuga ng'Imana yavuze itavuze Imana si data wacu reko abakurikiye Imana irari TV mu nyemerere iki ni ikiganiro si impaka yego kandi si no reka tutubuze kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose abari i Rwanda n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwese nimugubwe neza uko muri hirya no hino mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu uyu munsi turongeye turagarutse kandi navuga ngo tugarutse mu kiganiro navuga ngo ntigisanzwe kuko ntabwo dukunda kubikora wowe rero washyize urushinge rwawe hano uze kuza gutega amatwi wumve byabaye ngombwa kudukora kuri iki kiganiro uraho neza mukozi w'Imana muraho neza Yesu nashimwe Yesu nahimbazwe amakuru y'iminsi makuru ni meza itorero ry'Imana rimeze rite itorero ry'Imana riracyari cyubatse ku rutare biracyubatse ku rutare handitswe ngo nta numwe nta n'umudayimoni uzarunyeganye naha marembo y'ikuzimu yafunguka ntago ryanyeganye ntago ryanyeganyaga reka dushimire Uwiteka ukiturinze ngusabe kugira ngo wibwire abakunzi bacu si ubwa mbere tukwakiriye ariko uyu munsi unyemerere ukomeze ubibwire kuko hari benshi baba batari bakumenya amazina yanjye ni Isaac Ndikubwimana yego ndi umugabo ubwo mya Kristo ariko kandi no mu by'ubuzima ndi umugabo yego urakoze cyane Isaac reka ngusabe kugira ngo usenge Imana ubundi dutangire ikiganiro cyane turagushimye Uwiteka Imana yacu tugushimiye ko tugiye ku mukabazima nkweretse ikiganiro kigiye gukorwa nyagasani Imana usubanemo natwe kandi umwuka yari atuyobore ndetse n'abagikurikiye kibagira umumaro kigiro kibakugiye no kibageza mu izina rya Yesu amen urakoze cyane Imana y'amahoro niguhereze umugisha tuhite twinjira cyane mu kiganiro tudaciye ku ruhande tudaciye hirya no hino umaze kwitegereza inkuru ziri gukorwa ku mubyeyi wamenyekanye nka mama chance umuhanuzi waravuze uti njyewe hari ikintu nshaka kuza
kubivugaho kuko abantu baravuga mama chance batamuzi njyewe ndamuzi cyane kuko twaranasenganye unsaba ko naguhereza agatuti kugira ngo ugire ibyo usobanurira abantu babimenye ubwo iyo ni intangamarara y'ikiganiro tujye gukora uyu munsi cyangwa se hagati yanjye na Isaac reka ngusabe kugira ngo ubanze utunyuriremo mu ncamake mama chance muziranye mute mama chance umubyeyi w'igikondo yego sengera sejema umva nazi yego ibindi rero tuziranyemo bamenyeshe ko ari umukozi w'Imana guri kumva nanjye ndi profeta Isaac yego naka wari umuntu usumba twayebekana gute turaziranye ariko kandi ibyo muzima muri mbyavuze ngo kuva nta kibi nibuka yego imisi yerukana mu nta kibi nibuka urakoze cyane mama chance uravuze ngo ni umukozi w'Imana kandi iyi Imana abantu bayikorera imirimo myinshi itandukanye none mama chance ni imirimo ki uzi yabakorera Imana mama chance ni umubwiriza butumwa mama chance afite impano yo gusengera abantu yego ndetse no makomante bagende batanga babugende babyihamiriza yego kini mama chance ni umuhanuzi uyu munsi urahamye ko mama chance ari umuhanuzi bitewe yenda n'uburyo umuzi sinzi ni buri buze kwihanira kuri kamera uburyo muzimo ndagira nkumenyesha ko bitewe n'ibintu uri kuvuga yego ushobora kuza kwihanira kuri kamera kwihana yes reka nkubwire uyu munsi mbaye nihanye kuko mvuze ko mama chance ari umuhanuzi yego yego ubwo nabanje kuvuga yuko umwuka wera afite mushidikanyaho ni impano z'inshidikanyaho ariko nkwibutse ko kimwe muri ibyo byose nta kimwe namuhaye ngiyewe yamaye ni yamuhaye nubwo itaduhaye kimwe yego ntabwo nza kwihana rero wito ni impamvu ki uyu munsi wa none uza kuvuga ko mama chance ari umuhanuzi kandi tubona abantu bagenda baturuka ku mpande zigeze zitandukanye kandi bakomeye harimo n'abamuzamuye nimba utarunabize nabyo reka mbikumenyeshe bakavuga bati mama chance si umuhanuzi ahubwo ni intumwa yaje gusenya ingo z'abantu bakanatanga n'urugero habonetse uwitwa Joel akavuga ngo njyewe yagerageze kunsenyera urugo none uyu munsi uraza ukavuga ko ari umuhanuzi reka nkubwire duca amazimwe n'abadukurikira babyumva ku Imana ihari TV nanihaniza abantu ibintu bya munyangira abantu mwazanye ibintu bya by'amagambo mugenda mugira by'utuntu n'utundi mufite utunerekana mwitu tugobe cyangwa udupfundo baba barapfunditse ahantu yego yego nanihaniza abantu bajya kuri kamera nubwo nanjye nyiriho mwe kugenda mutwara ibintu uko bitageze gute uko bitari eske wowe nkubaze nta nenge ufite uyu munsi wakureba yaburike kunenga kuki mufata ikibi cy'umuntu cyangwa inenge y'umuntu akaba ariyo mugaru reka nk'urugero baratangiye ngo Yesu mwene Maria yego ngo unanuze zifumubaje bari babuze icyo banenga kuri Yesu ngo ise ni umubaje undi bayibaye ko ise ni umubaje bayibaye ko se nyina ni Maria bari babise bari babise ngo none se ngahora mu nkweto imwe ngo mwikanze imwe ibyo birabareba icyo rero nicyo bashobora kuba bari gupfa n'abantu usibye na mashanse gusa hari n'abandi twe gufata ikibi cy'umuntu cyangwa inenge y'umuntu ngo tuyigiye public mu bantu tuyigire nyamunyangire tugire n'ishyari ikindi kintu nihaniza abantu wihangane ko njanga mfite mahane ndakumva cyane nihaniza abantu abantu bareka amashyari niba ari ugukizwa turi kugendana dukizwe kandi niba ari amagambo tujye aho bayavugira byeruye twe kuzangaha dusenya ibintu ngo uyu nguyu yavuze amagambo ngo yasenye ingo z'abantu yagize gute ibi bintu waza wabijyana mu rukiko babona ibimenyetso yuko umuntu asenya urugo rw'abantu ubundi uri muntu ukisenya urugo rw'abantu wowe uru rukiko umuntu atanga divorce kuwundi ntabwo bishoboka ahubwo mureka amagambo kuko ubwawe reka mabwire ukuri usanga amagambo yaba yagarutse akabasenya kuko n'ubundi umuntu ajya kubimenya byaraturutse muri bo urakoze hanyuma ukabuvuga ko mama chance ari cyazira ni cyazira cyatuma ibikomerezwa Brazil ariko reka ngo Joel bagiye hamwe bakuri kigani ndakumva bihangane nkwesha amagambo akomeye yego gitabo cya Zefania cyo kivuga ngo bibumbi hamwe nk'inzoga y'itende
kubisubiramo bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende nubishaka ndabisoma ni bibira ntagaramagamo bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende ni kuki bifatanye ubwabo bakavuga umuntu ikindi ntago ndahanga kujya mu rwakibera ahubwo ndahanga mabwira ngo bareke kuvuga ibintu uko bitari niba ari ubutumwa bwahamagaye bahamagara bakuze imana barahari bacishe ijambo ry'imana bibira kuva mu itangiye kujya mu byahishuwe harimo imirongo myiza ifasha abanyarwanda yafasha n'isi yose umurongo mwiza bareke kwiha umuntu rero imana bahamagara kuvuga abantu cyangwa kwiteranya ngo bajye kuvuga umuntu ikindi ibirutse kuva kuri Brazil ntabwo abyumvise narabyumvise amafaranga ngo yagiye y'abantu iby'ubusabye yagiye bimuvugaho nibiki byose yemuvugaho umuntu none mbigaruke hose ntabwo ari byo nkeneye icyo nkeneye nuko abantu bakwiye kureka iki amagambo bakareka iki amashyari ikindi gufata umwanya ku muntu nta bibazo ufite wagakemuye umuntu amufata umwanya umushaka iki kandi bavuga ko bari guhereza abanyarwanda kuri hari haciye iminsi ukuri ubundi se ukuri ni iki ukuri ni iki kuri ni cyabaye nyine reka nkubwire nabaje umuntu ngo kuri ni iki arambwira ngo kuri ni ikinyoma gihuriwe n'abantu bose ni ikinyoma gihuriwe n'abantu bose ubundi kuri ni iki ukuri ni kuri umutima wawe ukuri ku mutima wanje iyo kwamaze kusonka ngasi namenye niba ari ukuri cyangwa atari ukuri ubusabwo nawe nyine tuvugishije ukuri aho mama chance ntabwo yaba yaguhamagaye akagutuma kuza hano kuza kuvuga ko abeshyerwa reka nkubwire mama kosa ngira ntago iryo ribamo yego siko bimeze ikindi mama chance narwo merukana nawe icyakora acima imyaka itatu niba atari ibiri namubonye iri rimwe none se niba izo ngo yarazisenye muri iyo myaka mumaze mutari kubonana mbese watubwira ko wowe umukontoro rute umukontoro ziki kugira ngo uyu munsi wa none uvuge ko ari umuhanuzi kandi yagakwiye kuba nemerwa kandi ngusubize yego icyo ntabwo ngiye mukontoro ariko nemera yuko afite umurongo ngenderwaho ubutumwa kuko iyamuhamagaye ari yo kwizerwa kandi yamushyizemo izo mbuto yamuhaye n'umurongo agomba kuzira gute kuzikoreshamo turi kugendana ikindi cya kabiri nta muntu n'uyu n'umwe ufite ububasha bwo kuza gusenya urugo rw'umuntu ese ubu ngiye nazi we nkasenya urugo rwawe cyangwa ahubwo wowe ubwawe wabasha gusenya icyo wagize gute wiyubakiye ni gute ngenze gusenya ibintu ntubatse bifitemo iyo nyungu se niba atari amagambo dufite niyo nyungu n'abafite kuza gusenya urugo rwawe ukaba ushaka kuvuga ko bagakwiye kuba bagaragaza inyungu abifitemo bakaba yizana bayishyira ahangaha niba bashaka kugaragaza uko kuri nibazane n'inyungu yabikuyemo nawe arubatse umunyarwanda avuze ngo ake bakajya hehe uwa mugaru nibaza n'uko kuri bakaza n'inyungu zabikuyemo nayo bagenda bamusenyera hari akantu wari ukomojeho mu kanya ngo harya ngo Brazil we mu minsi yashize ntibavugaga ko harya amafaranga y'abantu n'ibiki byose none ushaka kuvuga ko ari kwihimura se nawe arimo aravuga ntabwo namugera mu kiyoba yagezemo ari kuvuga abantu ibinyoma kubera ko nawe bamuvuze ibinyoma reka nkubwire icyo nshaka ko abantu bagomba kumenya yego reka sinkite ukuri ko kuri kuzwi nenge nawe nundi wese udukurikiye afite ukuri kwicyamenye icyazi turi kugendana ariko twe gufata ubutumwa bwiza ngo tubugire propaganda cyangwa umwanda yego turi kugendana niba ufunguye ikinyamakuru nka zaburi nshya birashoboka ko imana ishobora kugera kuguha ikigeragezo cy'amagambo yego ariko niba umuntu arenze umwe babiri batatu bivugwa ngo uyu munsi wa none yego amafaranga yaje warayariye haje warayariye nigeze nabona nibishaka uramuzi ndamuzi avuga ati nge imurangishije amafaranga cyangwa ntimuyama nyuma y'umunsi umwe nongera avuga ngo ngiye nta kibazo mfite ngo utwange yagize gute yaratumaye ubwo nibishaka ibyo yari yavuze sinshaka kubigarukaho yego turi kugendana ndakumva n'ibindi bigiye bimuvugwaho uyu munsi wa none nawe nacunga izamugiwe na mama chance acunga izamugiwe yego mbibutse yuko imana itanga ubugingo ari imwe kandi izaca urubanza ni imwe yego igaca n'amateka inyanja izarukaba yamize baze bacirwa urubanza yego mbega buri muntu wese azagaruka hangaje gucirwa iki urubanza rero bareke gucira urubanza mama chance yego kandi nawe niba ari imana yamuhamagaye nongere mbisubiremo nk'uko mbihamye
akomeze umurongo mwiza wo kwamamaza ubutumwa bwande bwa Kristo haterana amagambo nabo nicyo ngicyo navuga ariko hari ikiganiro yakoze cyasohotse uyu munsi niba tarejo hashize yego agaragaza ikimenyetso kidasanzwe arimo arazinga kagoze yego aho mama chance we ntiyaba yatangiye kuvuma abantu bamuhagurukira mama chance yatangiye kubavuma imana yabikore kwazamubaza impamvu yavumye bari abantu nemera yuko umukozi w'imana afite ububasha afite n'ubutware muri we yego bwo gutegeka aramutse abikoze abitewe na kamere cyangwa umujinya imana yazamubaza impamvu yavumye abo bantu yego kuko ntimamya nashidikanya yuko nzagira gute nzawumuha nuza se muvumo nzagira gute nzawumuha ariko niwe usabye utari ngombwa munsi w'urubanza nawe azabibazwa si byiza rero ko nawe yaca urubanza ariko niba imana iri mu ruhande rwe bizagaragara kuko nta jambo niri na rimwe imana yavuze rizakwa hasi yego hanyuma ukomeje n'ubundi kwijundeka abantu bamufata ijambo bakagerageza kumuvuga nge ntazi niba ari ukuri cyangwa ari ikinyoma ese nibakomeza ikizavamo niki reka nkubwire ibi bintu nibakomeza kubikora yego yego icyizere cy'aba bakurikirana kiraza kujya hasi kuko abanyarwanda ntabwo bakeneye amatiku abanyarwanda bakeneye ijambo rihumuriza iki imitima abanyarwanda bakeneye sanamitima bakeneye ijambo ryubaka imiryango ntabwo abanyarwanda bakeneye amatiku yego bo niba bashaka amatiku rero bajye mu kabari hari abasinzi bamaze gusinda bahaze icupa bavuga ati vee tujye mu ngumi aho ntiwabuvuze nabi kuba watinyuka nk'umuntu nka Joel cyangwa se Brazil ukavuga ngo bajye mu kabari kandi tuzi ko ari abakozi b'Imana harimo abadiakoni harimo abayoboye amakorali n'abana nari umugabo ntigira gute Pascal nari umugabo ntigira gute ntabwo navuga ngo ni nari umugabo ahubwo ndi umugabo kuko ndi umugabo kuko baracyabikora baracyakorera Imana reka nkoresheje ijambo wihangane yego uyu munsi ahurura hazi yego ejo ahuruza buhazi ntabwo mpaza ariko urakoze cyane ubwo tahazi rero nabo yego bishatse baba byiza yego kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo wakisuzumwe ni wakagiyeho n'urubanza yego tukigendana sindi sha kabiri rikavuga mu mujyi umwe to kubana n'abantu bose iki amahoro none uri asumu Kristo we yego niba ari abakristo ari abadiakoni barabaye amakorali uri asumu Kristo sumu hanuzi itorori nazi rya DPR none se baretse amagambo nibo bose barahamagawe n'Imana mu bihe byashize nimba barakurikiraga social media cyangwa ibyumba by'amasengesho cyangwa isengero hajya habonekamo ubutumwa buvuga ngo Imana ije gutwikurura mbo ni ijambo rirabivuga neza kuki utemera ko ari igihe cyo gutwikururwa oya kwabita abakozi b'Imana twakoresheje amu nk'uko rikwiriye niko ijambo rivuga ngo nta cyakura mu mwijima utazajya ahagaragara siko ijambo rivuga rero mureke Imana niba igomba gukora kuko Imana nigira gute ntishabize imbaraga ngo irwanirirwe niba Imana igomba gukora mureke Imana ikore ariko ikoresha abantu ariko mu gihe cyagize gute cyashyizweho nayo ariko iki nicyo gihe iki nicyo gihe none cyo gusebanya nicyo oya nicyo gihe cyo kuvuga amakosa y'abantu ndakubaza amakosa Adamu na Eva bakoze yego muri Eden cyane icyo cyabagari icyo gihe kiza cy'Imana yagombaga kubatsembaho iyo ukumva ntibyashoboka amakosa abantu twakoreye Sodoma na Gomora cyane igihe cyo kumaraho abantu bose ariko iyo bavuga ngo ntiyasigara bi cyangwa bangahe nahababarira tubigendana amakosa Nebukadinezari yikomanga mu gatuza bavuga ngo ngiye Babuloni yanjye niyujurije Imana yamuhanishije kujya mu ishyamba ajya kurisha ariko abantu nibamenya ko ubwami yagize gute yabuvuyeho tukigendana nemera ko Imana ifite ubugiha n'umuntu wayo hataje mu izindi imbaraga z'abana b'abantu ibi ngibi ntekereza ko nabyo Imana yabikoresha kugira ngo umuntu abashe kwisuzuma bo iyo dukoreshejwe n'Imana tugashaka kuzana kamere twica umugambi w'Imana ejo bundi twabonye umwana w'umukobwa avuga ati Aline Gahongayire mureba n'umuntu ubana n'inzoka niyo agiye kurya inzoka irabanza ikarya kuri ibyo biryo ndagusubiza gatoya yarafungishije ntabwo ubona ko ari cyo gihe cyo kugira ngo abakozi b'Imana bajye ahagaragara abiyita ko ari abakozi b'Imana ibyabo tubimenye reka nkubwire nuko ari byiza uzagira gute
uzemerwa niko ijambo rimbwa mu gitabo cyitangirira yego iyo nkuru ari negahunga nana ikozo kuri groupe Benezer TV bananyarukireyo bagende barebe cyo kugendana iyo nkuru ari negahunga navuze ngo uriya mukobwa afite ukuri kwe yego kandi ari negahunga nafite ukuri kwe yego kabiri uriya mukobwa ntiyatinyuka kubeshya ari negahunga yire kandi avuye imageragere azi cyaha icyaricyo yego cyo kugendana ubwo rero byashoboka yuko icyo kintu cyaba aricyo ariko kuko tutakizi uko kuri kwari nagahunga n'uwo mukobwa kugire gute bakwimenyere ikindi cyakabiri navuzeho ntabwo cyakubera ikimenyetso icyo kimenyetso kuko ngiye ubwanjye ntakibonye kubera ko wanjye ntakibonye sindi bukemere nk'ikimenyetso gifatika ariko uwo mukobwa wakibonye afite ukuri kwe n'uwo mugana n'igahunga yari afite ukuri kwe turi kugendana naranavuze kandi ngo niba ari negahunga yari umukristo yabaye umukristo gitoya gito kuko gufata umwana w'umukobwa muto nkuru ukamufungisha umwaka wose mageragere icyo gihe seve ubuyishe mu gihugu cy'u Rwanda nta n'abazabona akazi ka leta ntabwo bazongera kukabona ikindi cya kabiri nk'umuntu w'umukristo niyo yari akwiye kwitura inama mugenzi yagize gute yamugiriye ikindi cya kabiri niba yanamwibye nk'uko yabivugaga yafite umuryango wagombaga kumwishyura ariko reka nkubaze iki kintu uyu munsi uremeza ko hano mu Rwanda cyangwa se kuri social media dufite abahanuzi barahari ariko nanone reka nkubwize ukuri yego hari ubuhanuzi bwinshi bwagiye butambuka yego ahangaha yego harwa reka yenda dufate urugero ku mushumba wa ADP yego nyakubahwa pastizaye izaye yego hari nabamuhaye iminsi 90 yego ubu tuvuga n'umwaka arashize yiyongeje n'uwundi aziyongeza n'uwundi ninjye muntu wahagaze kuri kamera ndavuga nti ibyo byose ni ibinyoma ndagusubiza uretse yego abantu barampagurukiye kubona byarahanuwe n'abahanuzi barenga 10 ngatinyuka nkajya kuri kamera nkavuga ko bidateze gusohora bamwe bati Belgique mwanditseho ku mpanga bati ari ibye aragiye n'ejo bundi hari nawe wabonye bikarakasa ngo ari kwitaba ribu urabyumva yego uyu munsi yego ntabwo nge nemera ko hari abantu zibahari kuri social media reka nkubwire none se pastor zinyishite imishyire no munsi ndamunsi ubutumwa bw'urabwemera cyangwa ubwemera mbo nemera ubutumwa bw'anafatiye izamu nkabukontrola mu mwuka kuko narinda umunyamwuka niba ufatiza mukabukontrola mu mwuka n'ibindi ugenda bigenzuza umwuka kuko kiranabujijwe narabigenzuye bugenzurwa mu mubiri kandi butatangiye mu mubiri narinde kukubaza ngo pastor zigina ufite Michel uramuzi ngenda muzi Michel none niba umuzi ubutumwa bwe urabwemera cyangwa ubwemera ubutumwa bwe nemera nubwo managenzuza umwuka niba ubwemera rero n'urugero rwiza rw'abari kuri social media YouTube n'abandi bafite ubuhanuzi kandi butavangiye none uyu munsi kubera iki amakosa akomeza gukorerwa idini rya ADP ari kurebera kandi ari umuntu mukuru abantu bagahangara umushumba wa ADP bena reka nkubwire umunyarwanda avuga ngo je subwire reka nkubwire Michel ntashaka guhangana ariko yaza gakemura urubanza kuko ari umuntu mukuru reka nkubwire uru rubanza nibo baruzanye niba nahangana narwo yebereye ku ruhande ateranira ku gasave yego iteno ijyanzo ruzagishwa mu kwigeza musangayo turi kugendana akicara mu ntebe y'igishumba niba mubwiye ngo nakora iki nicyo agomba kugira gute gukora agahaguruka agafata imodoka akagira gute akigendera kandi nkwibutse yuko ashaka guhangana nawe ntabwo yakiri guhangana kuko afite ubwenge afite n'ubushobozi afite n'abaterankunga yashingura itorero ryiwe hanyuma ibi bintu by'abahanuzi babona Imana yimitse umuntu ariko reka nkusubize barangiza bakamuhagurukira ariko Imana yimitse umuntu Imana yimitse umuntu yego ariko hagati yo kwimika umuntu n'ibyo umuntu arimo gukora Imana yamuhamagariye gukora yego uyu muntu umunsi none marakora ibyo Imana yamubwiye cyangwa yamakora ibyo yagize gute ibyo yishakiye uzi ikintu Imana yamubwiye cyambere kugabanya abapasiteri niki Imana yamutumye agakuramo abapasiteri umuhamagaro yageze gute yarawugabanyije ntabwo yarawugabanyije none yarawongereye hari abantu bari bayo reka nkusubize reka twumvikane bayitonze nkubwire ntabwo turi mu byumvikane reka nkubwire niba uyu munsi none imidugudu yaragabanyutse abapasitori bakagabanuka yego uyu munsi none akabimo guhembwa hari ikintu bita umuhamagaro uyu munsi none utamuhemba ntabwo ari bujye gukora pasitori munsi afite konje atansiyo bayitonze pasitori munsi none afite konje afite kontara afite akazi yego
kandi afite amafaranga arimo guhembwaho turi kugendana neza niba uyu munsi none bigaragara ko pastor afite akazi kandi umuhamagaro w'itorero rya DPR waratangiye batena munsi y'igiti nk'iki ngiki turimo bagaze n'ingoma gakoba ubukristo bakaza uyu munsi none kaje kuvuga ngo nje pastor Isaac ni urugero ntanze mfite kontara y'imyaka iniye ngomba gukwimurirwa bashatse ariko amafaranga mpembwa na yangaya bakanshyiraho conditions y'uyu ngomba kuzuza nta muhamagaro hari hari iki ubuyobozi bugenwe n'iki nitorero kuko nta muntu wavuye hanze ngo aze afate umupasteri amugenere ibyo ngibyo none pastor urimo guhembwa yego nibwo azakora akazi neza kandi agakorera igihe none abakoresha guhamagara ntabwo ari guhemba abakoze muhamagara ntabwo bakoze umurimo w'Imana wahereye hasi bagahera munsi y'ibiti bagakora bavuga ngo ni kugumuhamagara reka nkubaze iki kibazo uretse hari umwana w'umupasteri n'umutarize ubutarize hari uwogizwa n'abirukana ku ishuri kuko yabuze minerivare nuko bari guhemba hoya mpaye mvuga bariya bake muvuga ko bari abumuhamagaro abana babo bize nabigoranye yego amafaranga yavagahe yavagahe no kuvuga ngo hari hari barusahurira mu nduru mu nduru nimba hari umuntu noise uyu munsi wa none nimba hari umushumba abaye muri ADEPR nimba hari umushumba abaye muri ADEPR muzima wa mbere nizaye okay nibize ari wabaye muzima kuko samwe niba zero wabaye muzima kuruta samwe samweri yera ariho nta bibazo bihari na ibazo yaje hari ibibazo abantu bari kwiba igiye wavukiye hari ibibazo ni munsi none cyari ibibazo muri ADEPR cyane rwose njewe reka nkubwize ukuri ibibazo Isaie yaje gukemura ariyo byararangiye byararangiye hari umuntu usukitotoma ngo bari amafaranga y'umushinga runaka yaraje dobera ni dove yaranze kuzura yaranze kuzura hajye ni yabo arangije ni yabo buriya eh ni yabo hajye ni bari yabo uyu munsi none ni kuki badafitemo ibiro mwibutse ko uyu munsi wa none ADEPR irakodesha ibiro ariko yenda barebye aho aho barohereje hoteli nk'ahantu bakoze heza harimo amaturo y'abakristo mu Rwanda hose uyu munsi dove ikorerwamo business nyinshi kandi ADEPR nayo ikwiye kugira umutungo uyu mutungo ndahita nkubaza yakagombye kuba izi nsengero zayo zigaragara ko zishobora kuzasengwa irimo gushaka uburyo izazagura ntizisenyuke zari nyinshi hari zigomba gusengwa zikagabanuka abandi nabo bakabona aho bashinga umuhamagaro wabo ndaguha urugero rwawo niba insengero za ADEPR ni nyinshi kandi tukaba twumvikanye ko Dove Hotel ifite umutungo winjiriza ADEPR twongere ko ifite ADEPR ifite n'ibitabo twongere ko ifite n'amashuri ibintu byose si byinjiza muri ADEPR byakabaye byiza ko bifatikanye n'amaturo abakristo batanga bakimura umuturage umwe nibura ku rusengero rumwe urwo rusengero rukagira parking rukagira jaride rukagira ibyangombwa byose byuzuye ariko umunsi wa none niba izatabasha kubishobora wimbwira ngo umutungo w'imana wucunga neza kubera iki aba ADEPR mukeneye ko mugendera ku muhamagaro wa kera aho kugendana n'igihe reka nk'imana yo ntigendana n'igihe ugashyingura imbago basogukuruza bagize gute bashinze none kuki ushaka ariko ntabwo bari kubabwira gukora ibyaha none barabwira ati tugendane n'iterambere ariko mukijije ariko iterambere vizio muri bibiliya kubwira ngo Yesu kwa Imana uko yaruje ni umunsi uri kugize gute ni kwiri ariko ntabwo bisobanuye ko Imana iri kuki umunsi dushaka gufata kamwe kandi tukavuga n'Imana tureka gukeza abandi bari Yesu agarutse yakongera kwambara ikanzu nk'andi yari yambaye byashoboka yuko yaba ari nayo niko byanga mu mutima yaza yambaye ya kanzu yari yambaye ariyo y'ubumana ushatse kumenya ariko ku buryo bw'umubiri agakiza kari mu mitima ku buryo bw'umubiri yaza yambaye kostimu nziza oya ibyo ntabwo mbyemeye kuko cyagiye kostimu ntiyarayibuze yari afite ububasha n'ubushobozi niba yarabwiraga amazi agatuza akamwumvira agacyaha umuyaga ukumva ntabwo kwambara ibi byamunaniye ndaguha urugero niba yarabwiye bigishwa akavuga ngo mugende kwa ntuza muziture cyane kintuza gihari kindogobe uyu munsi yabatumye inka nziza y'inyambo uyu munsi ageza yavuga ngo nimugende mu mutara munzanire inka nziza y'inyambo uyu munsi wa none birashoboka ko ubutwari afite n'uyu munsi wa cyagihe aracyagifite turi kugendana rero birashoboka yuko aje yajya i Nyarugenge akadodesha kositimu nziza
kugira ngo tubashe kumwumva urumva aka akambara urukweto rwiza rwa Chong ntabwo yakongera kwambara rugari reka tuzagaruka mu gice cya kabiri ariko reka mubwire byanga byakunda gusubiza ikibazo kimwe tugana ku musozo kandi umbabare ni no comment uko ushoje ikiganiro ni no comment ni no comment wandi unyumve neza no comment iyi social media iracyari abakozi b'Imana by'ukuri turi kugendana nubwo ari habandi bantu bashaka indamu ariko abo nabo Imana izabakubita urukweto mu mitwe nk'aba Edomu ikindi cya kabiri Yesu uyu munsi wa none Imana izakubita abahanuzi ibavuga ng'Imana abatumye itabatumye izakubita inkweto mu mitwe nk'aba Edomu kandi kabi Yesu yavuze ngo abahanuzi bibuno bihanuye ibyo yishakiye reka nkubwire attention kuza kuvuga ng'Imana yavuze itavuze Imana si data wacu reko abakurikira Imana irari TV mu nyemerere iki ni kiganiro si impaka yego kandi sino gucura ubanza yego ariko mbibutse yuko intore z'Imana ziracyahari urakoze cyane hari abantu bari bucyumve yena ne yumva ko hari inyunganyizi yaduhereza wazaduhamagara ze na watere atere intebe mbibutse yuko nwashaka ariko ngiye uyu munsi wa none cyo nemera cyo ni gihe cyo kugira ngo Imana ishyire ahagaragara abiyoberanyaga bose erega Imana sinanze ishyagaragara ukuri Izaye Imana igiye no kumwongeza izindi ngoma nyinshi reka nkubwire nashaka ziyobore na Sawuli ayo imyaka 33 ningaye yaracitse ku ngoma urakoze ariko ntimugafata ibintu bya cera ngo muze Sawuli ero imyaka 33 kuri Imana yaguciye akagera ajya kongera kuraguza umupfumu agahamaga akamuraka muterera inzuzi reka mugize gutera inzuzi yego Samweli akongera akavuga ngo urankangurira iki ko Imana yaguciye ku ngoma kwihaye mu wababaza icyo mu mushinja ntimwakibona ariko we yahaguruka akavuga ngo icyo nakoze kiza niki ngiyewe nshingira ariko niwe wagikoze niwe wagikoze niwe wagikoze cyangwa si ngiyewe ndi mu bantu bari wa mafaranga yakoze cyane yo kuri Dove reka duhaguruke wagikoze na RGB aya wihaguruka mu kiganiro wihaguruka mu kiganiro icara twigende urakoze urumba nimba uyu munsi wa none reka nkubaze RGB yaraje ikavuga ati reka turi mu pasteur muzima uhagaze neza ushobora kuyobora intama z'Imana neza igafata Izayi ikamuhereza muri ADEPR akayishyira ku murongo abataragira umushahara aba umushahara ni ishimwe bagomba kumushyira ni bane batawugiraga abapasiteri ntabwo bawugiraga bihembaga mu kavuyo bihembaga mu kavuyo arangije araza abahereza iki umushahara buri wese azi ngo mfite umushahara sibyo ariko ko mfite urutonde rw'abapasitoro b'abafrontiere n'uyu munsi wa none Izayi ashobora kuba afite ahubwo agiye kubakuraho nabo Nimbutaro nabizi yego reka nkubwire resha reka bari benshi nabade yakoni ndacyari umwana mutoyi nabari mu benshi nabari mu giye kufaho nako banavuye turi kugendana yego ndacyari umwana mutoyi ntago nza kasongo yiho ariko uzakabona ntacyo tuzabireba ariko icyo nzi nuko bizagaragara ko kuri social media nta muhanuzi ugihari ahubwo buriya amakuru arahari arabayafite rwose arabayafite reka rero nkubwire yego kuri social media we nta bahanuzi bagihari ubwo ni ubutumwa butambuka ubwo bwaba bwarapfuye bwo nazagira ubuzonye kuri social media sinakubwiye ko nimba umuntu aje akavuga ngo Imana imuhaye amezi atatu mu gahanga kanditseho Belgique aragiye acikanya amafaranga ibyo bintu twarategereje turabibura Imana iramwishe twarategereje turabibura iterabwoba ni ryinshi kwa ADEPR reka mbabwize reka nanjye nkubwire wikitiranye ibintu siko imeze igihe cy'umwami habura kibuka yego ni hari abahanuzi baba yari ni hari n'abahanuzi b'Imana yego none se kuki umunsi wano ushaka kuvuga ngo nabantu zibagihari kandi abantu z'Imana bahari n'aba satani bahari oke ngiye nabyemera nemera ko hari batapfiriye gushira ariko bashobora kwabitse mu kabata ahantu badashaka kuvuga Imana cyafite 2007 ibitarapfukamira bayari urakoze cyane Isaac kubwo ikiganiro kiza uduhaye murakoze cyane ubwo buri wese araza kwitorera mwibye yego rwose nyemerera utange nimero ya telefone uvuge n'ikinyamakuru cyawe abantu bajye bagusura bakoreho subscribe bakurikirana inyigisho utambutse ni 0788463359 urakoze cyane training group Benezeri TV channel ye yitwa groupe Ebenezeri TV murakoze cyane kandi bahite banyarukira yo bakore subscribe bakurikirane ubutumwa bwiza bucaho abantu b'Imana ba ubutumwa yego mukomeze ijambo mwabwiwe n'Imana amen uko n'iryo ritazahera murakoze cyane shalom shalom.